Izina rya Inspector General wa Rwanda National Police, nagira ngo mbashimire cyane kuba mwitabiriye uyu muhango wa gusoza amahugurwa ya Marine Officers ndetse na Park Rangers wabereye hano. Rwanda National Police turashimira cyane uburyo twafatanyije na fatanyabikorwa gutegura aya mahugurwa. Turashimira ndetse na unit ya Marine uburyo ikora akazi ndetse n'uburyo yagize uruhare gutegura aya mahugurwa tubonye uyu munsi. Biraduha icyizere, twabonye ubumenyi yaba ari mu koga, ari n'ubushobozi bwo kuba barohora abantu, ndetse ari n'uburyo bwo gukoresha ibi bikoresho bakoresha. Babonye ko amasomo bahawe mu by'ukuri bayakurikiranye neza. Nabonye Park Rangers ukuntu ari inzobere muri engine. Ibyo byose turabibashimira kandi biraha icyizere Abanyarwanda mu buryo bwo kubungabunga umutekano mu mazi cyangwa se no muri park, nk'uko tubifitemo inshingano yaba Marine yaba Park Rangers. Dusubiye rero ku nshingano iyi unit ifite, twese tuzi neza yuko mu mazi habera ibintu byinshi, nk'uko na CEO wa Marine yari yabivuze. Mu mazi icya mbere hashobora kubera ibyaha bitandukanye, harimo amagendo n'ibindi byaha bishobora kuhabera. Hashobora kubera impanuka, hari n'ubundi ibinyabizima nabyo bigomba kubungwabungwa biba mu mazi, bivuze yuko hagomba kubaho enforcement ya environmental protection mu mazi. Nanone hashobora kubera imyidagaduro, hanabera ndetse n'ubukerarugendo. Ibyo byose rero birumvikana yuko Rwanda National Police ishingiye no kuri izo nshingano ziri mu mazi zitoroshye, policing iri mu mazi izakomeza guha ubushobozi Marine Unit, yaba ubw'ibikoresho, yaba ubw'amahugurwa arakorerwa imbere mu gihugu nk'aya, ari n'ayisumbuye ashobora gukorerwa no hanze. Byose bizakomezwa gushyigikirwa kugira ngo Marine ikomeze yuzuze inshingano zayo ifite ubumenyi n'ubushobozi. Turashimira rero nanone abafatanyabikorwa babo bacu, nako ari RDB, ari ndetse n'inzego z'ibanze, uwungirije uhagarariye meya ahagarariye Abanyarwanda, twese nibo dukorera. Tuzakomeza rero gufatanya kugira ngo umutekano w'abantu n'ibintu ukomeze kubungwabungwa uko bikwiye. Nagira ngo rero mbashimire kandi mbizeze yuko Rwanda National Police izakomeza kuba umufatanyabikorwa muri ubwo buryo bwo gutanga umutekano w'abantu n'ibintu. Murakoze, mugire umunsi mwiza.